bakunzi ba Info France Rwanda, ndabashuhuje kandi nejejwe no kugira ngo bamenyeshe ko dufite umushyitsi kuri icano yacu, kandi tukaba tugiye kubaganiriza ku kiganiro nshaka ko kibanzizwe no kubanza kubagezaho umushyitsi, abanze abasuhuze, basuhuza abatwumva Muvandimwe Ruti. Urakoze cyane kunyakira kuri Info France Rwanda. Wari umaze igihe utanantumira, ubwo uyu munsi wikubise agashyi, wakoze cyane. Reka nshimire abadukurikiye, nizera ko turi bugire ikiganiro cyiza. Ariko nta bugome nabugizemo, ahubwo nzi yuko uhora uri tayari ku buryo bwo kugutumira, nabigizemo umunezero mwinshi kandi naba bakoze kuza. Ariko twihuse iki kiganiro, ndagira ngo nkumenyeshe ko kibuze kurebana n'umugabo hari umaze iminsi yarigize ishyano, yarigometse, yihinduye inyamaswa, yihindura umwicanyi ku buryo ubona. Noneho nyuma yuko nyakubahwa Perezida wa Repubulika asuye intara ebyiri zose y'Amajyepfo n'Irengerazuba, ipfunwe riramukubise, ikimwaro kiramukubise, ariko kugira ngo abisohokemo apanze imigambi myinshi mibi gusa yo kwicana. Ndagira ngo Padiri Nahimana waramukurikiye muri icyo kiganiro akoza muri iyi minsi, bigaragaza ko afite ipfunwe n'umujinya mwinshi. Biriya abadukurikiye, hari ikintu nagira ngo tubanze wenda mbere yuko tuvuga ku byo yavuze ku rugendo rwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika asura ziriya ntara uvuze. Yasuye Amajyepfo, asura n'Uburengerazuba. Mbere yo kugira ngo tubikomozeho gato, reka twongere twibutse abadukurikiye ngo Nahimana ni muntu ki, Nahimana ni igiki, Nahimana ni inde, Nahimana n'Uburengerazuba hariya yashenguwe cyane n'ukuntu nyakubahwa Perezida wa Repubulika yakiriwe iwabo. Ubwo yari afite ikibazo cy'uko biza kuba nka bimwe byatwagira mu ngo, wavugaga ngo ni wacu koko, urabyibuka abona amajwi atatu amaze kubona amajwi atatu acyuye yubitse umutwe, agahinda kakamwica. Yari azi ko iwabo ngo bari bumucira akari urutega ngo kuko ari iwabo, ngo bakaba bamutora ngo ni umwana iwabo. Ariko biza kurangira ko abanyarwanda barafungutse, bamenye icyo bakeneye, bamenye ikibafitiye akamaro. Ntabwo kuba uri uw'inyamasheke gusa bihagije kugira ngo babe bagendera mu murongo wawe w'ubuyobe. Ngira ngo ibyo Nahimana nabyo ni isomo yabonye muri urwo rugendo, naryo turibuze gukomoza aho byimbitse. Ariko Nahimana abadukurikiye barabizi ko ni umuntu wanenzwe na Kiliziya. Uzi ko Kiliziya iri mu bigo cyangwa se mu byiciro bigoragoza abantu babyo cyane, ariko kugeza aho Kiliziya yitandukanya nawe ikamubwira iti ugatsindwa we, wacyahawe, wacyashawe, ntabwo dushobora kukwemerera ko ukomeza kwanduza Kiliziya. Turakwambuye ikanzu, tukwambuye ikintu cyose kikugira umusaseridote, twitandukanyije nawe. Icyo ni ikintu cya mbere kigomba gutuma abantu bose bibaza kuri uwo muntu, bamenya ko uyu muntu yiyambuye ubukozi bw'Imana ajya yihegurira Shitani. Uyu muntu ni umukozi wa Lusuferi ukomeye, na mbere y'ibindi byose kugira ngo Kiliziya izakuvugunye, burya uba warengereye, warenze imipaka ihagije. Hejuru y'ibyo ngibyo niko gufata inzira arirukanka barahunze. Ahunze ati tangira gukoronga igihugu, atangira gutuka ubuyobozi bw'igihugu, atangira gupfobya no guhakana Jenoside, atangira kwibasira ubuyobozi, arabwandagaza, arabusebya, yifatanya n'abandi banzi b'igihugu, ngira ngo barabazi interahamwe zose zo mu Bufaransa n'abafana be no hirya no hino, ibigarasha byapfuye hano mu Rwanda byibye. Ubwo ndavuga ntagara ngo ni minisitiri w'intebe we, abantu bavuye n'ahangaha bibye bahemutse, bambuye abantu bakayabigira impamba bakiruka, bose nibo bantu bakururana nawe. Urebye no muri ba bantu ngo bafatanya ngo muri ya guverinoma ya Baringa iri hariya yise ngo ni guverinoma ikorera mu buhungiro, ni abantu, interahamwe zishe abantu hano mu Rwanda, ni ibigarasha.
n'iby'ibisambo byavuye hano byibye kugira ngo abakenera bagenda bakandika. Niyo wakwandika muri Google gusuti Jean Paul Ntagara, abantu bahita babona amahano ye yagiye yasize akoze. Naho Imana abantu barabiza, abagore yateye inda afite abana nk'abangahe, abagore yandaje yaba hano mu Rwanda n'abo hanze no hirya no hino hagenda ateratera inda hirya aho ngaho. Ejo bundi ababaye ngo yigize ngo washinze iyo guverinoma twavugaga, atangije igihuha gikomeye agamije guca ibikuba mu Banyarwanda ngo nyakubahwa Perezida wa Repubulika ntakiriho. Ndetse hari naho yavugaga ngo ufite ngo na seritifika do dese ngo ufite ngo n'icyangombwa rwose cy'uko yapfuye, yahawe n'abamushyinguye ati Perezida yarapfuye, arabirema bisakaza ahantu hose, abikwiza ahantu hose hirya no hino. Ntibyabura bo byakura umutima, ariko hari abo byagiye bikura umutima bikanamushimisha kuko nibyo yashakaga, ariko abazi ukuri, abazi akamaro k'ibyo Perezida wa Repubulika yabakoreraga, cyane cyane kuko yabizanye mu gihe cya Covid, abantu batagenda cyane, abantu batagaragara, badakunda kusirikira cyane ngo mubone muri activite nyinshi, kuba abantu ntibahuraga, kandi ndi nawe umuntu ugomba kuba intangarugero. Niba hashyizweho amabwiriza yo kwirinda, niho ugomba kutwereka ati mugomba kwirinda. Ndibuka ko yigeze no bigeze hari ikibazo bigeze kumubaza kuri televiziyo y'u Rwanda ngo se ngo ujye akanya ko gusura umwuzukuru. Icyo gihe umukobwa yari amaze igihe yibarutse kitari kinini, ati iyo kafiyu iyo amasaha yo gutaha ataragera ndasimbuka nkamureba. Bigaragara ko niwe wari intangarugero mu kubahiriza amabwiriza yo kurwanya kandi umwuzukuru araryoha pe araryoha n'ukuri. Rero ibyo naho Imana byose yakwirakwije arabizi, ukuntu yabisite nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abantu barabizi ibihuha. Yavuga ati noneho hari ubwo yagiye mu Bufaransa, naramukaje mu Bufaransa ngo nzahita ngo mva kuri YouTube ngo azayivaho, na politiki ayivemo. Ariko bigaragara ko ari igisambo, ari ikinyabihuha kiri aho ngaho. Perezida wa Repubulika yahingutse mu Bufaransa, kiramwara, kirabebera, kibura ibyo ayo gicira n'ayo kimira, ariko kubera ko ari umunyabinyoma, kubera ko ari umuntu uri aho ngaho wabaye imbata y'ikinyoma, wa muntu nyine bimwe bavuga ngo wahanutse nyine udafite n'igaruriro, akomeza kubeshya ahindura n'umuvuno, atangiye ubujura. Ubujura yatangiye ngira ngo murabizi, ati noneho ubungubu murabizi, ati njyewe nashyizeho irimbi ryo kuri interineti rikomeye cyane ngo tuzajya dushyinguramo abantu, ngo dushyinguramo abantu ngo babuze aho bashyingurwa. Ati irimbi, umwanya ku irimbi ryo kuri interineti ni amadorari 165, nimwishyure tubashyingure kuri interineti. Ashingure n'abazima, ashingure ubujura uwo buratangiye. Uko agenda beshya, uko abantu bagenda bavumbura ko ari igisambo, uko abantu bagenda bavumbura ko ari ikinyabinyoma, uko abantu bagenda bavumbura ko ashingiye ku rwango gusa, ari umuntu washyize imbere urwango n'ubugome n'ubuterahamwe nabyo n'ubutindi byose, sinatinye kubivuga. Akongeramo no kuvuga ati aba bantu bagenda uko ngenda mvumburwa, ni ikibazo gikomeye. Yifatanyije n'iriya guverinoma ye ngo yo mu buhungiro batireka dutangire twibe turebe dushaka injiji dukuramo amafaranga, abashyizeho icyo kintu kirimbi cyo kuri interineti, abeshya abana, abeshya abantu, ntihabuze abamoya bahaye, abahinduye indi poroje, batangiye ya kabiri poroje ya guverinoma ye, bakoze indi poroje ngo yaza pasiporo ngo za guverinoma ikorera mu buhunzi, ngo ati zigure amadolari ngo 70 ngira ngo natanu. Ukibaza uti pasiporo igiye gutangwa na Nahimana, guverinoma y'abaringa ikorera mu munyobo hariya, tuzi neza pasiporo uko itangwa n'abayitanga baribo n'agaci, kugira ngo ugire agaciro bari pasiporo imeze ite, iba yatanzwe n'amategeko agenga urwo rupapuro rw'inzira, umuntu akifata ngo yashyizeho mu pasiporo, bati bantu rwose b'impunzi mudafite ibyangombwa ngo nimuze mbahe ibyangombwa, agashyiraho ngo ukuntu abantu ba applyinga basaba icyo gipapuro, ubu noneho ngo yahimbye n'ishuri
gira ngo muri cyo kiganire wabyumvise ko gikibura mwaka ngo bashyizeho ngo nishuri none ngo kigisha ngo imiyoborere ngo ryigisha ngo umutekano filosofi politiki ibintu by'ibipapiro abantu badukurikiye bumve ubwo bujura ko bumve ubwo buteka mutwe bumve ubwo bugome ngo abo bantu bose ngo bigira muri iryo shuri ngo nabazaza ngo kuyobora iki gihugu ngo bagifashe mujye mwumve abantu ibi rero uyu muntu mbabwiye n'ibindi byandi mafuti ye menshi andi mahano n'umuntu uri aho ngaho wabaye imbata y'ikibi wabaye imbata y'ubugome imbata y'ubutindi imbata y'ingengabitekerezo ya jenoside n'umuntu w'umugome babazwa no kubona hari abashobora kumutega amatwi hari abantu yafashe nyine ibigoryo ibigenzi bye ngo bigire ngo ni bya minisitiri numvise ngo yatangiye no kurekereta ngo bakora za komine ni abantu bari mu nzozi ni abantu bafite ubwenge bureshya ari umuntu wajya gunsetsa ashaka kuninura umuntu ngo ufite ubwenge buke akavuga ngo afite ubwenge bureshya n'amaboko y'isengeri kandi aciye ni umuntu ubwenge rwose bureshya naho Imana byumve nta bwenge afite yaratahuwe n'abamukurikira nabo bamenye ko ari bimwe byo kwiruka inyuma y'umusazi kuko nawe yarabyivugiye ko ari umusazi abamwiruka inyuma bamenye ko ari kwiruka inyuma y'umusazi mugenzi we dore ngo uzakagoma warabyumvise ngo igihumbi ngo kagoma z'insazi igihumbi ngo zigiye gutera u Rwanda wumva nyine ko ari abasazi nta wundi muntu mutekereza ushobora kumva ko yatera u Rwanda gutyo gusa kuko azi neza imbaraga u Rwanda rufite azi neza abagome n'abagambanyi inkotanyi zatsinze zikabirukankana zikabajugunya hirya iyo ngiyo zikagarura amahoro mu banyarwanda rero izo zakagoma zawe noneho z'abasazi yongeyeho noneho ngo ni abagabo b'inkoroko inkoroko niyo baba inkoroko ariko ari abasazi se ngo ngubwo nuko wenda twe tutakirakoresha n'iryo zina ry'ijambo ngo ry'abasazi ariko nyine urumva abantu nk'abo ngabo bafite ibibazo byo mu mutwe nabiyahuze nyine urumva ko rero wa mugabo we naho Imana muri 2018 yigeze kuvuga ati ndashaka nkurira abanyarwanda gufata imihoro ngo batemane akangurira abantu gutemana kongera kwerura kwegura imihoro ejo bundi ngo zakagoma ni ibintu bigaragaza ko ni umuntu ugifite inyota yo kubona amaraso ameneka muri iki kibuga ni umuntu wo kwamagana aranyotewe n'ubugome ni umuntu wo kwamagana ni umuntu mubi bantu mukurikiye Info France Rwanda naho Imana si umuntu naho Imana ubumuntu bwamuvuyemo bwaratakaye ni ikintu iyo umuntu ataye uwo muntu ahinduka ikintu naho Imana nicyo ntazi ni igihanya gikwiye gihungiye twe kiraho ikintu kiri aho ngaho tugaruke noneho kuri cya kibazo nayo nkwibwira ati uyu mugabo muri ikiganiro cy'ejo bundi waragikurikiye naragikurikiye naho ipfunwe n'ibimwaro byamurenze ku buryo ibyo byose ari uzamutse uvuga amateka ye abijugunyemo hariya kugira ngo abone porte de sortie niko wabyita umuryango asohokera abone ko hari aho yapfunda imitwe yagatsinda abantu badukurikiye bibuke ko icyo nakomojeho mu kanya mvuga amateka mabi y'uyu muhanya iyo uyu muntu yabitse perezida wa repubulika igihe kinini ati uyu mugabo ntakiriho uyu muherere u Rwanda ruyobowe n'iki n'abaringa nta muyobozi rufite aho agiye batireka si we agiye kubona abona perezida atangije ingendo asakara ni waho arongeye atangije ingendo zo gusura abaturage no kureba uko bameze no gukemura ibibazo by'abaturage ahereye mu Ruhango aragiye asura abaturage akemura n'ibibazo ibibazo ni ibintu bya nta nubwo twirirwa tujya no muri detaye y'ibyo byakoreweyo kuko byaciye kuri televiziyo n'abantu bose barabibonaga ikibazo yakemuye abamotari bahatashye bishimye ubu ngubu baramwenyura kuko ikibazo cyabo yarakimenye agiye kugitegetse ko mu mezi abiri kigomba kuba cyatunganye hari abamuregeye bavuga iby'amazu mu nama yagiranye n'abavuga rikumvikana bo mu majyepfo bahise babona igisubizo cy'uwo muntu
habonetse ibisubizo byinshi ibisubizo byarabonetse nibitahita biboneka aho ngaho kuko ntibyabonekera icyarimwe aho bagenda babihigiye bakagira nabo babishinga ku buryo ibibazo bigenda bibona inzira umujyo wo gukemuka kandi agahwitura nanone n'icyagaragaye muri izi ngendo nuko n'abayobozi batinda gukemura ibibazo by'abaturage bagategereza ko ari ujyayo kugira ngo bikemuke nabo baranahwiturwa cyane cyane inzego z'ibanze. Ibyo ni ibintu byabaye mu Ruhango ari mu Kagenya Nyamagabe, ni ibintu byabaye ibibazo arabyakira byinshi ibyo atakemuye abiha umurongo birakemuka anasura wa mubyeyi w'inshuti ye cyane mu myaka 110 mu myaka 110 ngira ngo ni nyiramandwa aramusura hari uko ameze amwifuriza ineza shya n'ihirwe aramutura n'igisigo cyiza cyane. Ibyo byose nibyo bigenda birya abana Imana yamuhanya kikamutara byaramushengiye byaramushengiye kandi wawe arambutse agiye Nyamasheke atankoze mu mutwe ababyeyi bavuze impundu ababyeyi bamwakiriza ibisabo ababyeyi bamwakiriza ineza ineza naho Imana atakekaga ko yasanga iwabo yumvaga nyine ko ari iwabo bamwakiriza. Nicyo kintu cyamuje ngo nijyo ryo pfunwe rya ni pfunwe na Imana agera ryo kumva ati uyu mugabo nangaye umugabo nabitse agere mu gihugu agere mu aho ntuye agere iwacu bamwakiriza impundu bamwakiriza amata bamwakiriza ibisabo bamwishimire rwose bamwishimire ati ni iki ati nasebye. Nicyo kintu niyo ryo pfunwe rero ryo kubona umuntu yabitse umuntu yirirwa aririmba ko yanzwe ariko akabona urukundo abaturage bamukunda akabona urukundo abaturage bamwakirana akabona icyizere abaturage bamufitiye bamutura n'ibibazo byananiranye akaba ariyo mpamvu ikomeye ituma ipfunwe ryaramuzahaje naho Imana ipfunwe ryaramuzengereje agahinda karamwica isoni ziramwica akajya kumwarira rero kuri kiriya kizindaro cyahita ngo n'isi n'ijuru akajya kuvugaho ariya magambo kandi yise ngo se ni Kagame wazutse cyangwa dutegereze uyu kugira ngo rwa rupfa abone uko rusibanganye noneho abiyoboreramo ngo yarazutse se tu cyangwa dutegereze uyu urumva ikintu umuntu ufite ubwenge nka buriya abishyize mu ivanjiri ngo atangiye kuyobya abantu ashyira mu ivanjiri ngo kugira ngo abantu bagire ngo kuko ari padiri buriya ibyo avuze ngo n'ukuri nibyo nigeze kuvuga abantu ntibakazajya bagira ngo abantu bose bagire umuntu inama burya yaba umupadiri yaba umuntu mukuru yaba iki burya abantu bose burya siko bashobora kukugira inama kuko burya n'ibigoryi birasaza kubona rero umuntu unganana naho Imana mukuru wize za filozofi akiga akiga ibiki akaba umupadiri bakavuga ko ari umunyabwenge ushobora kugira umuntu inama ntabwo ariko bimeze burya n'ibigoryi birakura n'ibigoryi bigira burya basindika ubwabo bishe abantu bishe impinja yari umupediatre dogiteri abangaba bitwa ngo bande bose bari abaganga bakomeye. Ibi bihanya byose byari muri guverinoma y'abatabazi byari ibigabo by'ibihanga byiza ariko bifite siyanse itagira konsiyanse mu mitwe harimo zero bigatuma bikora jenoside. Iki kigoryi rero nacyo ngo ni naho Imana nuko nguko ni igipadiri cyahoze ari igipadiri baragica kirayoba kumva rero ushobora gushaka kuyobya abantu ngo muri za filozofi ngo ngiye kifashisha ivanjiri tuzi jenoside yakozwe mu izina ry'Imana bavuga ngo abatutsi Imana yabatanze tujya twumva babicahaga bavuga ngo abantu bapfuye kubera Imana urumva ni ibintu biri aho ngaho bishaka kuyobya abantu gusa ariko ngo mbese ngo kuki abatutsi aribo bishwe bibajisha nkana Imana ngo yari ngo noneho ngo bakwiye ngo no gutanga impamvu yatumye bangwa kugera kuri revo kugera ku rwego rwo kwicwa. Ibyo ni ibintu by'ubugome ni ibintu gukora mu mitwe ni ugushaka gukora mu bikomere bakozwe muri bakorewe jenoside. Ibintu tugomba kurwanya abantu badukurikiye ntibagomba kubirebera abantu badukurikiye ntibagomba kumva ibintu nk'ibi ngibi ngo bumve ko ari ibisanzwe kuko ibi bintu amagambo nk'aya ngaya yarareberewe igihe kinini imbere ya jenoside bituganisha ahantu habi yego
kubirebera rero ntago dukiye kubirebera nta mwanya bifite duhonore tubwire abanyarwanda ibi bintu babyamagane kandi naho Imana we biragaragara ko binyoma bya bigenda bimushirana twakomoje kuri bya passport dukomeza ku marimbi iryo shuri ngo yahimbye uburyo kwigishamo abantu kandi n'ikindi abantu bagomba bakwiye kumenya uyu naho Imana uyu afite no mu byavuga agaragaza n'amashari yo kubona nyakubahwa perezida wa repubulika akunzwe uko akunzwe nibyo nagiye kubona no kubona yewe henga nibyo nagiye kugira nabwo nti uramuzamukanye uvuze mu mateka yuko yarezwe ndetse nuko nyina ngo nase bajyaga barwana bakaza gukiranirwa intambara muri we ya ryose mu ibere rya nyina none kugeza kuri isaha iryo pfumu urabivuze niyo Soni yagize kubera ko umukuru w'igihugu yatambutse neza muri uru rugendo kandi agaragaza urukundo akunda abaturage be nubwo abaturage bo bamukunda abaturage bamukunda ndetse bagereka no kumwifuriza ngo Imana yakuduhaye izakudukomereza ibyo biramushenguye ku mugani wawe noneho kugira ngo asohoke mu icyo kimaro n'ibiki ati se niba wazutse urumva ari bajisha nkana cyangwa dutegereza undi arenzaho noneho kugira ngo abishimangire agiye kuvuga imigambi ngo agiye kwinjira amati noneho agiye gushyiraho amakomine agiye kumanukana n'abagabo b'inkorokoro kugira ngo dutere u Rwanda ejo bundi ati ntabwo igihe gisigaye urumva iyo migambi urabona washimangira ute ubwo bugome bwe kugeza ku isaha noneho ugire n'ukubwira abatwumva kugira ngo iki kiganiro kirusheho gusa naho kigera ku musozo ariko cyumvikanye neza naho Imana uwo nguwo baramubona bamaze no kumubabwira kandi tumubabwira kenshi ariko noneho uko buri munsi agenda azamuka ni byiza kumumenyesha abantu kuko ameze nk'urwo uruvu byo bita kamerewo none arahindura ati nyakubahwa perezida wa repubulika yarapfuye uyu munsi arimo aravuga ngo yarazutse ngo cyangwa bategereze undi urumva ko kugenda bishyira mu magambo y'ivanjiri none uriya muntu uyoberanya kuriya turamubwira dute abanyarwanda kurusha uko bamubona banamutekereza ngira ngo icyo twabwira abanyarwanda sinzi niba cyarenga n'ibyo twavuze kuri uyu muntu uyu muntu w'umugome uyu muntu wifuriza u Rwanda inabi uyu muntu wifuza ko amaraso yongera kumeneka muri iki gihugu uyu muntu ushaka wifuriza inabi muri rusange abanyarwanda wifuriza inabi abayobozi bw'igihugu wifuza ko u Rwanda rusubira hasi aho rwari ruri arutega abo bahanya ngo nabangona za kagoma ngo arutega zande na zande ni umuntu udakwiye gutegwa amatwi ni umuntu ukwiye kwamaganwa tukamwamagana twivuye inyuma kandi twese ikindi kimugaragaza ni uko ngo ni umuntu ngo ushaka ngo kuba perezida w'iki gihugu umuntu ushaka kuba perezida ngo ngenge mumpaye iki gihugu nkakiyobora ngo mu myaka itanu gusa ngo nabereka bigaragaza ngo mumpe mandi ngo mumpe ngo urumva ni umuntu ufite inyota ngo yo kuba yayobora igihugu ariko nta kintu akizaniye usibye amaraso usibye ubwicanyi usibye ubugome usibye ivanguramoko niwe wirirwa avuga ngo abantu nabavantara ngo nabavuye hehe urumva nta kintu na kimwe nta reme na rimwe ufite wowe nta n'icyo ufite cyo kubwira abanyarwanda naho Imana usibye kuba waganira n'ubutabera bakagushakira ahantu bagushyira ukahaba igihe cyawe cyose gisigaye naho ubundi naho Imana ntacyo afite cyo kubwira abanyarwanda nta muntu ukwiye kumutega amatwi nta n'umuntu ukwiye no kumwizera ni n'abamwiruka inyuma ngo babana ngo muri iyo guverinoma y'abarenga ni abasazi biruka inyuma y'ubusazi kuko arabyemerera abasazi rero nibagende bakomeze basare be kudusariraho twe twifite uyu murongo twibereyemo umurongo uganisha igihugu ahantu heza umurongo utuganisha ku iterambere rya buri muntu ridasiga rijyana buri muntu rigendana na buri wese abatabishaka rero banaho Imana bashaka kongera gusenya bashaka gutwika bashaka kwica abantu ibyo byararangiye mwaratsinzwe wabatsinze ingufu zabaye nyinshi zikubye kenshi muzakubitwa muzamenya ikibakubise ndumva araho nasoreza urakoze cyane kubera ko ikindi yenda nuko nta gishyize mu itangiriro ariko naho Imana nkariya mu France mba nuko ngo naho Imana noneho ari kugenda arokrita abapadiri bagenzi be babandi nabo bananiwe imirimo ya kiliziya ku buryo hari ejo bundi bashyingiye bamushyingira umugore w'umugabo yasenyeye urugo nuko ngo yasenyeye urugo rw'umugabo witwa Uziya akoreye umugore witwa Goretti ari we yagize ministre ejo bundi yamushakiye umupadiri amuzana hariya mu France ahitamo umushyingira iyo ukagera muri Espagne
ubwo ariko ni ingingo ngira ngo tuzongere gukomereza ikiganiro dufite muri Espagne naho ahashyira uwitwa Dismas uvuka mu rutiro nawe ufite imirimo nk'iyanahimana bya bindi uvuze bagendaga basenya ngo bakabyaragura abana bakagira gute abana bakabasigaho bakicwa n'inzara bakicwa na bwake bakikomereza banyuze mu Rwanda bagiye za Kampala bagiye za Kenya bagiye za hariya muri Canada ubwo nokuba ngo ndashaka kuvuga wa nahimana navugaga ugenda yihinduranya na kamere wo ubu none hari kugenda gaba mashami agenda asahura kiriziya azanamo abazamufasha bameze nkawe yagiye aroba mu padri muri kiriziya ubwo rero urakoze cyane kubabwira padri wari we no kugira ngo tubereke uko agenda hindagura iyo yatahuwe tuzakomeza tumuvuge ariko Info France Rwanda impamvu gushimye n'umutumire mwiza cyane kandi rwose ukaba wowe ubundi mwita The Future TV nziza cyane ukutegura ahantu heza habene wacu habanyarwanda twese ariko na Info France Rwanda irakunezerwe cyane muri ubutumire kandi nagira ngo uvuge usezere kuba twumvaga ubifurize kumererwa neza muri iminsi nimumererwe neza bakunze ba Info France Rwanda nimugubwe neza tukomere ku gihugu dukomere ku bayobozi bacyo bari kutuganisha heza kandi dufatanyije twese nk'abanyarwanda twunze ubumwe aba bantu babagome nk'abanahimana tuzabatsinda ubundi twikomereza imihigo irakomeye kandi irakomeje iyo mihigo irahari kandi Info France Rwanda izakomeza iganirize bene wacu ibagezaho amakuru yimbitse ari mu bukungu ari mu burezi ari politike nkuko tugenda dutahura amakuru meza tuyabagezaho gusa turabasaba ko nanone kuri Info France Rwanda nyamuneka mugerageze kuba abone mwiyabonesheho mukore subscribe mukore live ndetse rwose ikiganiro nikibageraho abatarashobora kukibona batari abanyamuryango ba Info France Rwanda mu gisharing muhagabane n'abandi musangize abandi ku buryo ibiganiro byacu bizajya bibanyura bikabageraho neza ndagushimiye Imana igumugisha ugire umugoroba mwiza nyakubahwa Ruti urakoze cyane kayana.